Ibihe byiza mwese mudukurikiye kuri televiziyo Rwanda mbahaye ikaze ku makuru mu Kinyarwanda tugiye guhera mu karere ka Musanze aho imvura yarayigwa iri joro yateje ibiza muri aka karere ka Musanze mugenzi wacu Patience Ishimwe yagiyeyo Patience abaturage mwaganiriye bakubwiye gute wowe wabisanze ute hamwe muho imvura yarayiguye mu joro ryakeye yagize ingaruka muri rusange mu karere ka Musanze nyine byimuri ku murenge wa Muhoza abaturuka mu kagari ka Kibaharika hakurya baza guhahira mu mujyi wa Musanze bafite ikibazo cyo kugenda no kwambuka muri rusange kubera ko umugezi wa Mpenge wuzuye bitewe nyine n'ubundi n'umugezi wa Cyuve nawo wuzuye uraha muri Mpenge abaturage barifuza ko hagira igikorwa kubera ko ubu ngubu abanyeshuri bajya kwiga mu mashuri yo hakurya batagiyeyo kubera ko nyine batiga ko hagira uhatakariza ubuzima n'abakuru barimo kwambuka bavuga ko ari ibintu bigoranye imvura yaguye nijoro ari nyinshi igihe cyose imvura yaguye ari nyinshi hano hataza iki kibazo cy'umwuzure rero bikatubera imbogamizi mu bikorwa wenda by'ubucuruzi urabona aya niyo masaha abaturage bari bagiye gushaka ubuzima ariko urabona benshi ntabwo bari kwambuka kubera iki hari abafite ibicuruzwa bagomba kujyana mu masoko ubwo ni ukuvuga ngo uyu munsi ntacyo bari bukore wenda ku ruhande rw'uburezi nko ku bijyanye no guteza imbere rya reme ry'uburezi dushaka kugeraho nk'amashuri ari muri aka gace by'umwihariko muri aka kagari ka Cyabararika muri mudugudu wa Gasanze dufitemo ishuri ryitwa Bright Valley ndetse dufitemo ishuri rya GS Gasanze ndetse hari n'abakobwa bakuze bari kwimenyereza imyuga y'igihe gito so urabona nyine benshi bari bari hano nuko twahise tubasubiza mu rugo kugira ngo hatagira umwana uza kugira ikibazo izo zonyine ni imbogamizi byahise biba ngombwa nyine ko abayobozi bagomba kubanza kureka kwanza hakabanza hagatuza abanyeshuri bakabona kujya ku ishuri arenganye nitwe turi kuva muri Cyabararika tujya gushaka imibereho mu mujyi urabona benshi iki gihe twakagombye kuba twageze mu kazi ariko ntituragerayo hejuru y'amazi ubwo rero urumva twarenganye harimo abasubiyeyo ababashije guhatana ukubona ko turi guhatana ngo twambuke nta kundi ariko ubwo hari ababashije gusubirayo ubwo se kwambuka ntabwo ari gushyira ubuzima bw'abantu mu kaga nta kundi ubwo urahatana ibyemeye bikemera ibyanze bikaga ariko nyine ugahatana ngo ugere mu mujyi uje gukicura so turifuza rero nk'ubuyobozi bw'akarere ka Musanze bagakora ubuvugizi ku babishinzwe wenda muri minisiteri ishinzwe ibiza bakaza byibuze bakareba ko abaturage ba Musanze natwe by'umwihariko abatuye muri aka gace ko natwe twakubakirwa iteme cyangwa se bagashaka uburyo bundi bayobora aya mazi yo kugira ngo ajye ateza ikibazo nzi neza ko leta yacu izi gushaka igisubizo by'umwihariko n'aka gace ka Kabogobogo nta wundi muhanda wacamo undi muhanda wagakwiye gushoboka ni umuhanda hano kuri Sotire uhungukira no ku ruganda rwa hano ku ruganda rw'amarangi so urumva naho harimo imbogamizi uretse kubangamira ubuhahirane muri kano gace ariko nanone imvura nyine yarayivuye yatumye n'imirimo itandukanye ihakikije yuzuramo amazi ndetse n'imyaka irangirika ku buryo abaturage bifuza ko hagira igikorwa kugira ngo bafashwe kugira ngo ibiza nk'ibi ngibi ntibikajye bibangiriza Patience rero akivahanye Musanze yagiye n'i Burera naho habaye ibiza Patience aho ibereraho byagenze bite hari abitabye Imana hari abakomeretse bimeze bite hamwe muho imvura yarayiguye yagize ingaruka ni mu karere ka Burera by'umwihariko mu murenge wa Rugarama hasanyutse inzu zitandukanye zaguye burundu ariko n'izindi zangiritse mu buryo bugaragara ariko nanone n'imyaka itandukanye yangijwe mu mirima n'amazi yaturutse mu birunga akamanukana n'amabuye atandukanye ku buryo yagiye amanuka ntarutangira akangiza ibyo bikorwa remezo bitandukanye n'indi mitungo y'abaturage nsanganira umwe mu bagizweho ingaruka n'iyi mvura cyangwa se n'ibi biza muri rusange byagenze bite nagiye kumva numva amazi garaje gatwara inka kamaje gutwara inka igihe turi guhaguruka mbona inzu isigira gute isitemba ubwo natwe dukoresha ukuntu tugira gute tuzamuka hejuru ku iparafo igihe turi ku iparafo sinzi ukuntu nabonye amabuye gahuye mpita mbabwira nti nimwinyakure murebe ukuntu mwasimbuka ubwo uragenda agende ubwo ni uko twavuye mu nzu kugeza ubwo inzu igeze hasi ihita isenyuka n'ibyari birimo byose byagiye nkaba ndi gusaba ubufasha mwareba aho mwaba muduhengetse kubera ko nta n'ubundi bushobozi dufite njyewe ni inzu hano nari mfiteho ibyumba bibiri by'ubucuruzi ngo hari harimo ibidomora ibiduki ibikosi zasenyutse zamanutse zo zatashe icyumba cya mbere cy'inyuma cyo cyagiye ubu ngubu n'urugi nta ruhari ntarwo nabona ubwo ikibambasi ibyo byose byagendeyemo natembesheje n'akarima ka tungurusomo
karaho hirya nubundi hirya yaho hirya nubundi hatembye hatembye tungurusomo none tukaba dusaba ubufasha ko batugeragereza bakare uko bakongera kudusana kudusanira wenda tukareho noho twahenga mankubundi umupfakazi nta mugabo mfite nibyo twamfashaga ubu muri amasaha rero abaturage bari mu bikorwa bitandukanye byo kureba nyine niba hari cyo baramura mu nzu zabo by'umwe ko muri santere ya Gitesanyi ariko n'ubuyobozi bw'akarere ka Burera n'inzego z'umutekano ziri hano kugira ngo zibahumurize Mukamana Sorina n'umuyobozi w'akarere ka Burera mutubwire ubundi kugeza ubu ngubu mumaze kubona iki nkuko twakomeje kukurikirana aha ngaha muri santere ya Gitesanyi na ahantu hibasiwe n'ibiza amazi yaturutse mu birunga aramanuka yangiza ibikorwa by'abaturage harimo amazu babagamo ndetse n'imyaka yabo mu byo tumaze kubona rero ubu ngubu tumaze kubona imiryango 11 yasenyewe igizwe n'abantu 43 hakaba hari n'imyaka igizwe n'ibirayi tungurusumu ibigori ndetse n'ibishyimbo byangiritse ku kigereranyo ku buryo usanga nta kintu bashobora kuramura ndetse nayo mazu yasenyutse biragaragara ko nta kintu bashobora kuramura tukaba rero turimo gushakisha uburyo barababayeho noneho nyuma tukazashaka mu buryo burambye ariko nimura tugakora ubutabazi bwihuse ku buryo turabashakisha aho baba bacumbitse noneho rero ninze kudufatanya zidukuriye tugashakisha uburyo bazubagirwa mu buryo burambye tukamenye ko hari abakomeretse bo bimeze bite murakoze cyane n'umudamu umwe wakomeretse n'umwana w'imyaka 6 ntago bikabije cyane arimo gukurikiranwa kuri centre de santé ya Rugarama numva yuko arakira vuba kandi twanamwihanganishije ngira ngo rwose nihanganishe by'umwihariko n'abaturage b'umurenge wa Rugarama hano turi muri centre ya Gitesanyi yuko ubuyobozi bwabimenye bwabahumurije mukajya turanaganira mu buryo bwimbitse ku buryo dukomeza kwirinda ibiza kuko imvura iteganywa batubwiye yuko iteganya gihe izageza mu kwezi kwa 5 umwe mu matariki yo mu hagati ariko nk'uko mwabibonye n'amazi yavuye mu birunga nta kundi kuntu byari bigenda ntago ari ahantu bari batuye hashyira ubuzima bwabo mu kaga ariko by'umwihariko turakomeza no kubakangurira kugira ngo muri iki gihe imvura ari nyinshi n'ubundi birinde cyane ku buryo imvura idashobora gutwara ubuzima bwabo kuko kungo bw'igihugu n'abaturage mu karere ka Burera imvura yarayiguye yanyije kandi n'umuhanda cyanika Nyagahinga Gahunga wari urimo gukorwa ariko nanone hanyika n'imyaka itandukanye mu mirima y'abaturage mu mirenge ikora kuri parike y'ibirunga nka cyanika Rugarama ndetse na Gahunga urakoze cyane patience urakomeza dukurikiranire ibyayo makuru naho ministre ufite umurimo mu nshingano ze ni professeur Bayisenge Jeannette yatangaje ko mu myaka 30 ishize urwego rw'umurimo hari intambwe rwateye araho rwavuye hari naho rwagiye ni mu kiganiro yagiranye na mugenzi wacu Adam Squizera n'umurimo muri rusange nawo wari wahungabanye ariko kubera izo mbaraga zashyizwe nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi bigenda bigaragara ko hagiye habaho kuzamuka k'ubukungu aho iyo turebye ku bipimo dusanga ko ubukungu bw'u Rwanda bwagiye buzamuka ku mpuzandengo iri hejuru ya 7% mu gihe 1994 iyo turebye n'uruhare yenda amafaranga umuturage ubwo turavuga mu izamuka ry'ubukungu binagendana n'ubundi nuko ubukungu n'imibereho myiza y'umuturarwanda y'umunyarwanda yagiye izamuka kuko nk'iyo turebye mu 1994 dusanga umuturage yarabarirwaga amadolari 112 ku mwaka ariko twareba mu 2021 tugasanga yarazamutse yenda kwikubaho kabiri gato agera kuri 211 ariko mu mibare ya 2023 bigaragara ko yageze ku 140 ku mwaka ni ministre professeur Bayisenge mu yandi makuru tubabwiye ko bafatanye ibikorwa mu kurwanya ruswa mu mujyi wa Kigali ndetse n'izindi nzego bari mu nama yiga kuri ruswa n'ingamba zo kuyirwanya mu mujyi wa Kigali ni inama rero yateguwe muri iki cyumweru cyo kurwanya ruswa umuyobozi w'umujyi wa Kigali Samuel Dusengiyumba yavuze ko uyu ari umwanya wo kurebera hamwe uburyo ibyuho bya ruswa byarushaho
gukumirwa hanozwa serivisi zihabwa umuturage. Yagaragaje ko akiri amajwi y'abaturage bakivuga ko hirya no hino basabwa ruswa kugira ngo babone serivisi. Umuvunyi mukuru wungirije ushinzwe kurwanya akarengane Yankurije Odette yerekanye zimwe muri serivisi zirangwamo ruswa nko mu myubakire, imitangire y'akazi, imicungire y'abakozi ndetse n'imikorere y'amakoperative. Aha rero bakaba ariho ngo bagomba gukora ibishoboka byose kugira ngo barwanye iki kibazo igendanye na ruswa. Nyamasheke muri aka kanya bari mu gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 33 Jenoside yakorewe Abatutsi, aho Abatutsi bari ishangi bishwe. Mugenzi wacu Francine Umutesi ariyo iki gikorwa kiri kugenda gute, Francine? Murakoze cyane. Televiziyo Rwanda haturi ni mu karere ka Nyamasheke ishangi. Aha turi ni ku kiliziya ya Shangi. Shangi yahoze iri mu cyahoze ari komine Gafunzo, hari muri perefegitura ya Cyangugu. Umwihariko cyangwa se ubukana bwa Jenoside yakorewe ahangaha bataza amateka, icyo twababwira ni uko Gafunzo ni imwe muri komine zo mu Rwanda zakoreshwemo interahamwe nyinshi zifashishijwe mu kwica mu cyahoze ari perefegitura ya Cyangugu, ari naho komine Gafunzo yari iri, ndetse no muri perefegitura ya Kibuye yari ituranye na Cyangugu. Ubu rero harimo kubera ibikorwa byo kwibuka abarenga 17,900 biciwe ahangaha kuri kiliziya ya Shangi mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Turi kumwe na Nkusi Francois waharokokeye, niwe ugiye kutubwira amwe muri aya mateka ndetse n'uburyo barokotse bakabasha kwiyubaka. Nkusi, ni ikaze mu makuru ya Televiziyo y'u Rwanda. Ubuhamya bwa Jenoside yakorewe Abatutsi ahangaha i Shangi mu magambo avunaguriye mu busobanuro bwe. Murakoze. Jenoside yakorewe Abatutsi hano i Shangi yabaye izinduka irimo ubukana bwinshi cyane. Abantu barishwe, bahondaguriye impinja ku nkuta n'ibindi. By'umwihariko navuga nko ku bitero bibiri bikomeye cyane byabaye. Navuga nko ku gitero cyabaye ku itariki 14 z'ukwezi kwa kane 1994 cyari kiyobowe n'uwitwa Pima. Kikaba ari igitero cyarimo imbunda ndetse n'amagrenade. Baraje batera hariya hahoze kiliziya ntoya, abantu barimo bateramo amagrenade arabashwanyaguza, abantu bapfa ari benshi. Hanyuma abo bantu ni nabo babanje gushyingura ahangaha. Hanyuma ku gitero cyo ku itariki 29 cyo cyari rurangiza, cyaje kifite cyari kiyobowe na Munyangabe Yusufu, Munyakazi Yusufu wo mu Bugarama. Kikaba cyari igitero cyarimo interahamwe n'abasirikari, ndetse cyarimo n'abarundi bica abatari barapfa. Ariko mbere yaho bashinyaguriye abari bahungiye hano babafata bakabateruza imirambo, bagera ku cyobo twita ku Croix Rouge nabo bakabica. Televiziyo y'u Rwanda, ikindi twababwira nk'uko mubyumvise aha kuri uru rwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Shangi, hashinguwe imibiri 17,999 y'abazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Ariko bivugwa ko hejuru ya 80% by'abashyinguye ahangaha bose biciwe ahangaha ku kiliziya ya Shangi, hanyuma bakajugunywa muri icyo cyobo cyitwaga icya Croix Rouge, ariko nyuma baza gukurwamo bashyingurwa aha mu cyubahiro. Ikindi ni uko uru rwibutso abarushyinguyemo bazongera gushyingurwa mu cyubahiro mu rwibutso rwa Gashirabwoba. Za makuru yacu, abakorera mu gakiriro ka Rusizi bo bakomeje kuvuga ko babangamiwe n'uko aka gakiriro gafite inyubako nke, amashanyarazi ni make, imvura iguye ntibabona aho babika ibintu byabo. Bagasaba rero ko harebwe igikorwa kugira ngo iki kibazo gikemuke. Mugenzi wacu Janine Ndayizeye ari kumwe na Safari turi kumwe nayo, baduteguriye inkuru ikurikira.
inyubako hafi ya zose muri aka gakiriro n'imbaho kandi zishaje uretse igice kimwe gito cyane abahakorera bagaragaza ko ari imbogamizi ikomeye kuko imvura iguye ibikoresho byabo byangirika hano habonetse inkongi y'umuriro nk'umubizi byose by'ibibaho n'uguhita ko bigurumira kandi ubona ko ndanimo mubare mwinshi w'amamashini nani waherereye mwibatima batwakini ni ya etage hano y'igikave wabona ko harimo imashini nkeye kwizina byo byisogakiriro kwizina ariko ubona ko byabikiri nko mwishantsiye aka gakiriro gakoramo abantu bagera muri 200 nyamara ariko ngo hari benshi batarazamo kuko ari hato cyane n'abarimo barabyigana kuri bo ngo babona atari agakiriro kajyanye naho umujyi wa Rusizi ugeze uvugururwa bakifuza ko babona agakiriro gasobanutse kabafasha gukora neza nta bihombo yimvura iguye amashahini yagenda bisangamo urumva iyo basize amarangi birandura amashaha ajyaho bikandura kandi bishobora no ya mashahi yagiyeho bishobora gutuma n'urubaho ubwiza bwabo butagumaho ari bwa bwiza bidusaba ko wongera ugasubira gusanura bya bintu kandi wewe wari wongeye kubitakazaho imbaraga leta y'ubumwe ndabizi byose yabikoreye yabishobora icyo twifuza nyirizina ni ukuzuza aka gakiriro kakuzura nkuko bakatumurikiye tujya kukinjiramo ama inyubako yo kwexposamo ibijyanye naho amamashini agomba guterekwa naho abantu bagomba kubariza ku buryo bugaragara Habiyaremye Emmanuel umuyobozi w'ishami rishinzwe iterambere ry'ishoramari mu karere ka Rusizi avuga ko habaye ikibazo cy'ingengo y'imari yo gukora faze ya kabiri irimo ibikorwa bikomeye birimo inyubako nziza n'ibindi akabasobanura uko bizakorwa mu igenamigambi rirambye ry'imyaka 5 ku buryo burambye hategajwe nyine ko bagomba kuzubakwa inyubako zindi zihagije zisanga ziriya ndetse no kugezamo ibindi bikorwa remezo birimo amashanyarazi ahagije gukora umuhanda ku buryo burambye ndetse no kugezamo amazi inyigo yari hari yarashaje ariko ubu hazabaho kuyivugurura ndetse mu myaka izakurikiraho nk'uko biteganyijwe mu igenamigambi ry'akarere rirambye ry'imyaka 5 akazabaho noneho gukora za nyubako zose zibura cya cyiciro cya kabiri cyari giteganyijwe ubu twarangije gutegura iryo genamigambi DDS y'akarere ihera 2024 kugera 2029 ubuyobozi bw'akarere ka Rusizi bugaragaza ko aka gakiriro kugira ngo kubakwe neza byatwara amafaranga y'amanyarwanda ari hejuru ya miliyari ariyo mpamvu bidahita bikorwa ko kanya Shanine Ndayizeye mu karere ka Rusizi kageze irubavu rero aho mu murenge wa Gisenyi bari kwibuka ku 33 jenoside yakorewe abatutsi mu cyahoze ari prefecture ya Gisenyi mugenzi wacu turi kumwe muri aka kanya ni Luterana Fred wiriwe neza cyubahiro aho uri niho bita kuri commune rouge nibyo aha ndi iruhande rw'urwibutso rwa commune rouge ni hagati y'urwo rwibutso ndetse na stade umuganda ese iyo kukibahize commune rouge nibyo ni bishingiye ku mateka ya genocide yakorewe abatutsi mu cyahoze ari prefecture ya Gisenyi ni nabyo bizirikanwa ku itariki ya 30 mata buri mwaka kuri inshuro ya 30 rero ni igikorwa cyabanjirijwe n'urugendo rwahereye mu mujyi hagati wa Gisenyi rwerekeza hano kuri commune rouge aha zirikanwe ayo mateka urwo rugendo abatutsi banyuzemo batotezwa bahigwa bukware akaba ariyo ari cyo gikorwa kiri kubera ahangaha aho hari kwibukwa genocide yakorewe abatutsi ku nshuro ya 30 cyubahiro waruvuze ku kijyanye n'amateka n'impamvu bahise commune rouge ndi kumwe na Kabanda Inosa numwe mu barokoke genocide aha kugise by'umwihariko no muri aka gace turimo Kabanda kubera ikibahise kuri commune rouge murakoze cyane bahise commune rouge kubera genocide hakorewe kuko abaturage bose abatutsi bakorwaga mu mujyi wa Gisenyi n'ahandi bababwiraga ko bajyanye kuri commune bityo rero hari umwe mu bahazanywe bitanga Yabira Thomas ahageze bamubwiye ko bajyanye kuri commune asanga hari amaraso menshi asanga hari imibiri y'abantu benshi bahiciwe
bityo abasha kubwiza ukuri interahamwe ko zamubeshye zimubwira ko zimujyanye kuri commune kumbe atariho ahubwo bamuzanye aho barimo bicira abantu abo batutsi rero bahiciwe hari amaraso menshi hari imibiri myinshi yabo bityo ahita abona ko nta kindi yahita ari uko akwiye kuhita commune ariko akongera iryo jambo rouge bitewe n'ayo maraso yarahasanze ubundi tariki ya 30 z'ukwezi kwa kane umwihariko wawo nuwuhe cyane cyane ku mateka ya jenoside yabereye ahantu ya nibyo umwihariko rari kuko ni tariki abatutsi bari bamaze iminsi baravuzwe baraburi wirengero baravuza aho bihishe kuko benshi bagiye bahishwa mu miryango hano mu mujyi wa Gisenyi abandi bakihisha mu binani bityo rero haje gufatwa icyemezo cyo bagomba kubeshya ko genocide yahagaritswe ko buna mu icumu bashyiraho lancevoix bashyiraho indangururamajwi bityo baca mu mujyi hose bavuga yuko icumu ryunamuwe abatutsi bari bihishe n'ubundi bari bava mu bwihisho kubera ko ntawe ribuze kubica ababyumvise rero aho bari bihishe bumva koko kuba bivuzwe n'ubuyobozi ari ukuri bavaho bari bihishe mu ngo z'abaturage ndetse no mu binana aho bari bari bityo bajya hagaragara interahamwe zari zimaze iminsi 23 zikora genocide zari zarababuze ziba zibaboneye hafi bityo noneho zitazibapakiza imodoka abandi zibicira aho ngaho baza kubajugunya hano kuri commune rouge ngaho rero naho ngaho amateka yavuye kuvuga ngo itariki igikomeza izirikanwe bitewe n'ubwo bukana ndetse n'iyo message ibeshya yatumye habaho no kwicwa kw'abatutsi bari ba maze kwihisha aho ngaho kandi ukomeze wihangane cyubahiro ngira ngo n'ikindi cyagarutsweho cyane ni uburyo aka gace kahoze ari prefecture ya Gisenyi kakomukagamo cyangwa se kakavukamo abacurabwenge ba genocide bayiteguye bakayishyira no mu bikorwa harimo n'abasirikare bari muri ex-FAR harimo nka colonel Anatoli Nsengiyumva harimo uwitwa Nzungize we wanicishije mushiki we kuko yarwanaga ku batutsi bona wundi n'intwari y'u Rwanda ni Felicita na uruhukiye muri uru rwibutso ubu rero igikorwa kirakomeje umushitsi mukuru akaba na vice president wa Sena y'u Rwanda Nyirasafari Esperance ni buri gutanga ijambo ry'ihumure ubona avuga ko igikorwa kiri kugenda kigana ku musozo urakoze cyane Fre turibuze gusubira ku mugoroba nibyo rwose urakoze cyane mugenzi wacu ruterana rero mukanye turagaruka tujyana no mu yandi makuru tujyemo rero murayabona nayo imikino aho ndi kumwe na mugenzi wanjye kwiteka mugaragu David wiriwe neza David ongiye kwirirwa cyubahiro amakuru meze neza cyane ndakomeje ururu n'umweru ururu n'umweru bari gukubitwa iminzenze nk'ibiko ariko mu bagore ho bubimeze neza mu match irimo yo ya finale ninjira ubumere uko ninjyana kuri set Rayon Sports yari maze gutsinda ibitego bibiri ku busa indanga urumva ko ubagabo byaranze ariko mu bagore mwese ngo no mwishimiye urakoze cyane bakomeza nandi makuru y'imikino rero amakuru y'imikino n'umunerekanya here ni mu gikombe cy'amahoro aho kiri kugana ku musozo uno munsi hari hategerejwe imikino itatu ibiri mu bagore ni umukino wa nyuma ndimo mbabwira uri no guca live kuri Magic Sport TV ni chaîne ya televiziyo y'imikino ya RBA mu gihe rero ku mukino kandi umwanya wa gatatu ikipe ya Sigali y'abagore iri gukina na Fatima Sigali y'abagore yasezerewe na Rayon Sport mu mikino kimwe cya kabiri mu gihe Fatima asezerewe n'ikipe y'indahangarwa mu mikino kimwe cya kabiri gikomeye cy'amahoro mu bagore umukino uri kubera kumumena ku isaha y'isaa 9 haraza kuba umukino w'umwanya wa gatatu mu bagabo aho ikipe ya Rayon Sport mu bagabo iza gukina n'ikipe ya Gasogi United n'imikino kwinjira kuri Pele 2015-2020 mu gihe umukino wa nyuma rero mu bagabo igikombe cy'amahoro ndetse uzanagena ikipe izagarurwa mu mikino ya CAF Confederation Cup uzaba ku munsi uje ku isaha y'isaa 9 Police ikina n'ikipe ya Bugesera mu mupira w'amaguru kandi ku munsi wa 29 wa shampiyona habaye impinduka y'uko imikino izaba cyane cyane n'impinduka
zijyanirana n'amakipe arwana no kumanuka mu cyiciro cya kabiri cyane cyane n'amakipe atatu. Ni imikino yashyizwe rero ku munsi wo ku gatandatu. Polisi izaba yakiriye Etoile de l'Est kuri Kigali Pérez Stadium kuri uwo munsi. Amagaju yakiriye Sunrise zihuye ku isaha y'isaa 9, hanyuma kane kuri uwo munsi tariki ya kane ikipe ya Bugesera izaba yakiriye Muhazi United ku isaha y'isaa 9. Izi impinduka no kugira ngo ano makipe arwana no kutamanuka ajya akinira rimwe imikino yabo no ku munsi wa 30 niko bizagenda. Mu kino ki wa basketball ikipe ya APR Basketball Club ya Rwanda mu mikino ya Debar ni edition ya kane cyangwa 2024 na kane no kipe rero ikaba yahagurutse hano mu Rwanda yerekeje i Dakar aho baza kwagera no munsi ku mugoroba kuko bagurutse mu kera rwo kuno munsi bajya gukina rero imikino yo mu itsinda rya cyangwa se conference ya Sahara aho bari kumwe n'ikipe ya US Monastir muri Tunisia bazanatangira bakina kuwa gatandatu ku isaha y'isaa 9 z'ijoro bakaba bari kumwe n'ikipe ya yo muri Nigeria yitwa River Hoopers hanyuma n'ikipe yabaye ya kabiri muri sezo ishize ariyo AS Douane yo muri Senegal izaba iri no mu rugo ino kipe rero ya APR ikaba izati kurikizaho umukino wa River Hoopers hanyuma umukino wa nyuma wa gatatu bakazawukina n'ikipe ya AS Douane hano uko imikino kina babanze mikino ibanza bakina mikino yo kwishyura hanyuma amakipe abiri ya mbere kayita bona itike direct izabazana no ikigari gukina muri amakipe 8 ya nyuma imikino za batariki 26 z'ukwezi kwa gatano za tariki ya mbere hanyuma na amatsinda atatu ikipe za gatatu zabazarabaye 3 ebyiri zitwaye neza ziyongera kuri ze byiri bizayobaye amatsinda yose aba amakipe 8 azaza hano ikigari bwa ikipe ya Perika bajyanye rero abakinnyi bagera kuri 12 baziyongeraho n'umukinnyi witwa Shomshe baba bakinnyi bitwa abayereve cyangwa se aba barabaye beza muri NBA Africa nyuma NBA Africa gene toranya abakinnyi 12 kabaha ayo ma equipe yose bakaba bagero babiye no mutoza Nemazen Track akaba ari umunyamerika Billy Bay no mutoza wa mbere wungirije ndetse n'umutoza witwa Kamran Sufi umutoza wa kabiri wungirije hanyuma na kapiteni William Robbins akaba ari we kapiteni ugiye uyoboye abandi mu kino ki wa handball championnat imikino ibanze yarasozwe aho rero ikipe ya Polisi Handball Club ifite ibikombe byinshi kugeza ubu yasoje itsinze APR ibitego 26 kuri 17 ndetse yewe ita iba iya mbere kugeza ubu ngubu aho rero iyoboye urutonde rwateganywe n'amanota 24 gakukirwa na APR ikaza ku mwanya kabiri mu gihe Gicumbi iri ku mwanya wa gatatu n'amanota 20 sikigomi ikaza ku mwanya wa kane Antoine Ntabanganya Imana n'umutoza ikipe ya Polisi Handball Club imaze igihe yitwara neza yavuze icyamufasha kugira ngo abashe guhigika ikipe ya APR Handball Club no kwitegura guhagarara u Rwanda mu mikino y'amakipe yabaye aya mbere iwayo ku mugabane wa Afurika kuko dushobora gutsinda umukino uyu munsi wari umukino usoza icyiciro cya mbere cya championnat Fazare mu by'ukuri nko kubivuza ubushize twakinye ni ikipe ya APR iradutsinda abasore bagenda batishimye bavuga bati si kuko dutsinzwe n'iki bafata umwanya bisubiraho barareba baravuga ati se ubu niki twakora kugira ngo dushobore gutsinda bongera imyitozo n'icyo cyambere habayeho kongera imyitozo myinshi cyane hanyuma ikindi bishyiramo icyizere ko bashoboye kandi koko murabibonyera barabigerageje ibitego 20 hafi na nibeshye 27 kuri 26 kuri 17 ndatekereza ko ni amanota arahagije kugaragaza ko bakinyi bitanze ariko mu byukuri insinzi y'uyu munsi iturutse mu myitozo abakinnyi twari dufite ntago bari bamaze iminsi batamenyeranye burya twakinnyi umukino na APR abakinnyi aribwo bamwe tubavanye mu yandi makipe kumenyerana nabo bari basanganywe ntago byari byakaje neza ariko uyu munsi kubona ko bamaze kumenyerana nk'ikipe imaze gukorana hafi ukwezi imyitozo umusaruro rero waturutse muri iyo myitozo no kuba ikipe itangiye kumenyerana ubu ngubu tubaraha rero dusoreza amakuru yacu mbashimire mwese twabanye muri no makuru gena ni bona vantire cyubero ubwo indi sango ni ku isaha ya 9 tuza kubagezaho aza kubagezweho ibihe byiza.